Bite sha? Soro. Aho ni gute uba uhagaze kuri iki gipangu n'icyaso? Ndetse uragira amagara. Fashwa aho ngaho. Urambaza icyo ubundi? Uyu munsi. Ejo bundi sinasabye nimero mu kazi y'inyima. Ndetse ni kuganira. Umunsi ugiye kuntereta. Urantereta. Ntabwo ngutereta. Urantereta. Ntabwo ngutereta. Iki kintu ugenda gikubita. Iki kintu ndagikubita urantereta. Ntabwo ngutereta. Nk'abantu ngenda iki kintu ugenda gikubita. Ubundi mwabaye mute? Ntabwo ngutereta. Yego, ntabwo ntereta. Ntabwo ngutereta. Ntabwo ntereta. Ntabwo ngutereta. Nze nkwereke. Urantereta cyangwa ntabwo ntereta? Ndagutereta, nta kibazo, ndagutereta. Cishwa hano vuba. Tangira unterete. Vuba. We wikwirizwa. Nyine ndakubonye. Wambonye wowe. Wambonye. Tangira unterete ariko. Nyine nakubonye. Utantereta. Nyine nakubonye kuri. Hanyuma se ukibura kumbura. Ndagukunda. Wumva urankunda. Uwo niwo musomo watera umugabo wawe. Wabonye niyo mitoma tweri yarashize. Ndeba hano se. Twambonye he? Wambonye kangahe? Bwira n'abandi bantu barebe hariya, barebe. Babwire. Bwira uriya muntu uri kureba ibi. Yakubatse kandi nagucapa mwishyi. Nakubonye kuri TV, kuri Mbatayemo TV Show. Mbatayemo TV Show. Hanyuma uhita wumva ngo urankunda. Nitwa nde? Nitwa nde wowe? Wambonye kuri YouTube wowe. Nyine nakubonye kuri. Nitwa nde? Mbaze, tangira utereta wowe. Tangira utereta ku ntangiriro ukuntu mujya mutuvuna wowe. Rebeshwa hano se. Iki kintu ndagikubita nyamara. Ndagukubita. Tangira unereta wowe. Wowe muratuvuna mutuvunisha. Uyu mwaka wa 2026 ugiye kugira. Mugiye kugira. Gira vuba wowe. Mwana se bakubitana. Tangira, eh? Jewe nitwa Arayibiromo. Uko niko kunereta wowe. Mwana se byahora iki nta. Nereta nkunda wowe. Eh? Ndagukunda. Eh, ni munkunda ngaho ngaho birazi ko ari ngami. Ndagucapa njyewe. Ndagukubita. Ndava nerete wowe. Nako ko bya bintu ari byiza. We, uri kujya wowe. Fajyo hano. Niko turi hano. Ni iki kigaragaza ko wankunze? Uko naguhoye. Eh, baba nyine. Kugira yuko mbone ko wankunze, meza iyi phone yawe. Gira vuba se nyine. None se phone yanjye. We! Gira vuba. Kugaragaza ko nkunda. Kora, kurusha kubaza inama. Ntabwo naguhoye. Nyine ikigaragaza ko nkunda yiyemeye, banza uyime. Oya, ntabwo. Iki kintu ngenda gikubita. Ngiye nyamara ngenda icumu. Azaguze yawe. Kandi mfite umuntu nkunda. Wowe iyo mutwibwisha ngo ni iPhone iki n'iki wowe nyine. Zana hano. Zana hano. Ntabwo nawe. Zana hano. Azaguze yawe. Nose ko mpaye telefone nzajya nguhamagaza iki? Ntuzangurire. Inde, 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 ngiye ko bakubeshye. Kuki? None se usibye kumbeshya ubusikama ushaka kumbeshya wowe utumbwira ngo mpaye telefone nzajya nkuvugisha kuki? Ntuzangurire. Ndakubita. None se ajya Ndakudira si wowe nkunda, si wowe wanterese. Nzangurire. Genda ubwire udukobwa twese turi kureba iyi video, tubwire umwaka ibintu tugiye gukora wowe. Ntuzi ibintu mubireke rwose, ntabwo ari byo. Byo kudutere baduterete. Ibintu byo kubatereta ntabwo ari byo. Oya, vuga batajya Nyine badutereta. bajya biteretera.